Imana ishimwe, Imana ihimbazwe, ndabasuhuje mu izina rya Yesu Kristo, amahoro y'Imana abane namwe. Iki ni igitondo cyiza cy'umugisha, ni igitondo cyiza cy'amahoro, twaramutsemo Imana yakurinze, Imana yakurinze kandi ndetse nabo bitagenze neza mwihangane kandi ni ukuri Imana ibafiteho umugambi mwiza, naho baramutse nabi, abo mu bicuku bya nijoro bitagenze neza, turabihanganisha mu izina rya Yesu Kristo. Ndabasuhuje aho muherereye hose, abaherereye mu Rwanda, abari mu Rwanda, Imana ibahe umugisha, abari mu bihugu bitandukanye muri Amerika, South Africa, Canada, Australia, aho muherereye hose mubana natwe mu ijambo ry'Imana, ndabasuhuje, Imana yo mu ijuru ibahe umugisha kandi umugisha w'Imana ube ku buzima bwanyu mu izina rya Yesu Kristo, amen. Haleluya, haleluya. Hari ijambo tugiye kumva Imana yaduteguye muri iki gitondo, kuko reka nkubwire mama, Imana igufiteho umugambi, papa, Imana igufiteho umugambi, wa musore, wa mukobwa we, Imana igufiteho umugambi. Haleluya, haleluya, haleluya. Imana ihimbazwe, Imana ishimwe. Reka tubanze twiragize Imana kuko yaturinze, niturangiza twumve icyo Imana yaduteguriye muri iki gitondo. Mana, mu izina rya Yesu, ndagushimiye kubw'ubuntu bwawe n'imbabazi zawe, ndagushimiye kugira neza kwawe, uhimbazwe, ushimwe. Haleluya. Ni igitondo cyiza cy'umugisha, ni igitondo cyiza cy'amahoro, ni igitondo cyiza cy'ibyishimo. Turagushimiye papa, turagushimiye kuko uri umwami w'abami, turagushimiye ko uduteganyiriza ibyiza. Haleluya. Ndagushimiye, ijambo riravuga ngo erega ngo ibyo nifuza kubagira si bibi, ngo ahubwo ni ibyiza. Imana ishimwe, ndagushimiye ko udufiteho umugambi mwiza. Haleluya. Uyu mwaka tutarawusoza, ndagushimiye ko udufiteho umugambi mwiza, ndagushimiye ko hari ibyo uri kudutegurira, ndagushimiye ko uri mu buzima bwacu, ndagushimiye ko wagiye urinda ubuzima bwacu, nubwo twagiye tunyura mu bikomeye, nubwo uyu mumama yagiye anyura mu bikomeye, nubwo uyu musore yagiye anyura mu bikomeye, n'ubwo uyu mukobwa yagiye anyura mu bikomeye. Haleluya. Wamubereye Imana, uramurinda. Imana ishimwe. Haleluya. Aracyahumeka umwuka w'abazima. Bahuye n'ibikomeye ariko wababereye Imana, ubibarindiramo. Imana ishimwe. Haleluya. Komeza ubagirire neza, komeza utugirire neza. Uyu munsi buri wese akubone, uyu munsi buri wese akwigaragarize, uyu munsi buri wese abone igitangaza cyawe, uyu munsi reka usetse buri wese mu izina rya Yesu Kristo, amen. Hari ijambo dusanga muri Zaburi ibice 23, turaza gusoma n'umurongo wa 5. Haravuga ngo untunganyiriza ameza mu maso y'abanzi banjye, unsize amavuta mu mutwe, igikombe cyanjye kirasesekara. 6 haravuga ngo ni ukuri kugirirwa neza n'imbabazi ngo bizanyomaho iminsi yose nkiriho, nanjye nzaba mu nzu y'Uwiteka iteka ryose, amen. Reka dusubiremo, unsize amavuta mu mutwe, igikombe cyanjye kirasesekara. Ni ukuri kugirirwa neza n'imbabazi bizanyomaho iminsi yose nkiriho, nanjye nzaba mu nzu y'Uwiteka iteka ryose, amen. Iri ni ijambo cyangwa ni igitabo cya Dawidi. Dawidi yanyuraga mu bikomeye nk'uko nawe unyura mu bikomeye. Dawidi yahuraga n'intambara nk'uko nawe uhura n'intambara. Dawidi bene se bamwe baramwanze, ariko kuko hari icyo Imana yarateguye ku buzima bwe, haleluya, ko azaba umwami, azatoranywa mu bandi, akaba umwami. Reka nkubwire, ntabwo iyo Imana igiye kukugira undi muntu udasanzwe, ntabwo biba byoroshye. Hari ibintu unyuramo, hari ibintu bikomeye unyuramo. Haleluya, kugira ngo uzavemo umuntu ushyitse, uzavemo umuntu ukomeye. Uyu Dawidi yanyuze mu bintu bikomeye, ariko Imana hari icyo yari yaramuteguriye ku buzima bwe. Nzanye ijambo rivuga ngo Uyu mwaka tutarawusoza, Imana igutegurira ameza. Haleluya! Imana nigutegurira ameza, urabona promotion. Nigutegurira ameza, urabona akazi. Nigutegurira ameza, igitangaza cy'Imana kiraba ku buzima bwawe. Imana ishimwe, haleluya. Ngo Dawidi anyura mu bikomeye, atoranywa mu bandi bavukana, aba umwami. Haleluya! Hari ijambo twasomye rivuga ngo ni ukuri kugirirwa neza n'imbabazi ngo bizanyomaho iminsi yose. Reka imbabazi z'Imana zikomeho, reka kugirirwa neza n'Imana bikomeho, reka kugirirwa n'imbabazi z'Imana bibe mu bana bawe, bibe mu buzima bwawe, bibe mu kazi kawe. Haleluya! Ngo ansize amavuta, ngo igikombe kirasisikara. Imana igusiga amavuta, mama. Imana igusiga amavuta, wa musore we. Imana igusiga amavuta, wa mukobwa we. Haleluya! Nigusiga amavuta, haleluya, ntabwo birongera kuba nk'uko byari bimeze. Yesu ashimwe. Ngo Uwiteka ngo antunganyiriza mu maso y'abanzi banjye. Imana igutegurira ameza mu buzima bwawe, Imana igutegurira ameza mu kazi kawe, Imana igutegurira ameza mu rugo rwawe, Imana igutegurira ameza. Imana nigutegurira ameza, urabona akazi. Imana nigutegurira ameza, ibyo kurya biraboneka mu rugo. Imana nigutegurira ameza, mama, imyambaro iraboneka. Imana nigutegurira ameza, kuko yagusize amavuta, ntabwo urongera kwanga. Barakubona nk'undi muntu udasanzwe, barakubona nk'undi muntu Imana igiriye neza. Amavuta arakenewe mu buzima bwawe, amavuta arakenewe mu kazi kawe. Imana igusiga amavuta mu kazi kawe, Imana igusiga amavuta mu rugo rwawe, Imana igusiga amavuta mu bubana nabo. Imana ishimwe, haleluya. Nkwifurije kugirirwa neza n'imbabazi zayo uyu mwaka utarawusoza. Nkwifurije kugirirwa neza n'imbabazi zayo uyu mwaka urimo. Imana ishimwe, haleluya, haleluya. Imana iguhindurira amateka uyu mwaka utarawusoza. Imana igusiga amavuta, Imana igutunganyiriza ameza mu maso y'abanzi bawe. Abatakwemeraga bakwemere, abakwangaga batangire bagukunde, kuko Imana igutunganyirije ameza. Imana irabikoze kandi irabikoze mu izina rya Yesu, amen.